being underweight mu rurimi rw'icyongereza, icyo mu kinyarwanda twita kunanuka bikabije. Hari igihe abantu benshi bakubwira ko unanutse ukwiye kongera ibiro kugira ngo ugaragare neza. Kuri iyi saha, kuri uyu munota, kuri iri segonda, tugiye kubagezaho video igaragaza neza kandi ikanasobanura nimba ubyibushye cyane, ubyibushye mu rugero cyangwa unanutse cyane ku buryo byaguteza ikibazo. Banza wibaze ibi bibazo bitatu. Ese kunanuka cyane hari amahirwe byakubuza mu buzima bwa buri munsi busanzwe? Ese kubyibuha cyane hari icyo byagufasha mu buzima busanzwe cyangwa hari amahirwe byakubuza mu buzima busanzwe? Ese kubera iki buri munsi buri muntu wese ahora aharanira kugaragara neza akabyibuha mu rugero? Andika igisubizo cyawe muri comment. Uyu munsi buri wese arashaka kugaragara neza, ku buryo hari uwifuza kubyibuha mu rugero, hakaba hari uwifuza kunanuka, hakaba hari uwifuza no kubyibuha cyane. Niyo mpamvu muri iyi video tugiye kugaragaza neza ndetse tugasobanura uburyo wamenya nimba unanutse cyane, ubyibushye mu rugero cyangwa ubyibushye cyane, bityo ukamenya ingamba ukwiye gufata. Aha abantu benshi barabeshya, ariko ukuri ni ukwifashisha icyo bita body mass index nk'igisubizo, ariko ukamenya neza uko ukoreshwa kugira ngo hatabamo kwibeshya. Mu buryo buri international, body mass index ikoreshwa ku bantu bafite imyaka guhera kuri 18 kuzamura, naho munsi yawo bagakoresha icyo bita growth chart zigiye zitandukanye. Muri iyi video tugiye gukoresha icyitwa body mass index BMI. Kugira ngo ubimenye neza birasaba gukurikira utarangara ndetse ukareba video yose kugeza irangiye. Body mass index yawe ingana n'ibiro byawe ugabanyije ubwikube kabiri bw'uburebure bwawe. Icyitonderwa: ibiro byawe bigomba kuba biri muri kilogarama n'uburebure bwawe bukaba buri muri metero. Wakoze kumva iyi formula neza, kuko ni ipfundo ry'ibyo tugiye kuvugira aha byose. Ubundi umuntu umeze neza uri normale, body mass index ye ibiri hagati ya 18.5 na 24.9. Wabyumvishe neza, uwo ni umuntu umeze neza ufite ubuzima buzira umuze. Iyo umuntu afite body mass index iri munsi ya 18.5 afatwa nk'umuntu unanutse bikabije. Yaba ari hagati ya 25 na 29.9 akaba afatwa nk'umuntu ubyibushye. Aho ni mu gihe uba ufite 30 kuzamura afatwa nk'umuntu ufite umubyibuho ukabije. Kugira ngo byumvikane neza, reka dufate urugero. Umuntu afite ibiro 70, akaba afite metero imwe na santimetero 75 z'uburebure. Shaka body mass index ye. Uyu muntu body mass index ye irangana n'ibiro 70 ugabanyije ubwikube kabiri bwa metero imwe na santimetero 75. Ahangaha ibanga ririmo ni ukumenya ku bijyanye n'uburebure. Iyo bavuze metero imwe na santimetero 75, uba urimo kumva metero imwe iruzuye, ariko 75 ni santimetero. Bivuga bisobanura ko metero imwe na santimetero 75 wandika 1.75 metero. Ugahita ufata ko body mass index y'uyu muntu ari ugufata ibiro 70 ugabanyije 1.75 metero kare. Urahita ubona ko body mass index y'uyu muntu
ingana na 22.86. Uyu muntu abyibushye neza kuko urabona ko ari muri ya range y'abantu babyibushye bari hagati ya 25 na 29.9. Mwakoze gukurikira iyi video. Nimba wayikunze kora subscribe kuri iyi channel, ukore like, utange comment ku cyo utasobanukiwe neza, cyangwa utange icyifuzo kuri video twagukorera ubutaha. Mwakoze, mwari kumwe nanjye ND The Wise.